tubanje gusuhuza abatureba kuri Patches TV. Turi kuri Patches TV, televiziyo ya Kiliziya Gatolika. Ni televiziyo ibafasha kwitagatifuza, ni televiziyo bagezaho ibikorwa bya Kiliziya. Uyu munsi tukaba twishimiye kuba turi kumwe n'intumwa z'abareki, ariko baraza kutwibwira batubwire ni byo bateganije muri iki kiganiro. Ariko nagira ngo mbanze sabe Monseigneur mbere yuko dutangira ikiganiro, mubanze mudusengere. Ku izina ry'Imana Data na Mwana Roho Mutagatifu, amen. Dawe uri mu ijuru, Izina ryawe ryubahwe, ingoma yawe igere hose, dushaka rikorwa munsi nk'uko gikorwa mu ijuru. Ifunguro dutungurire none, tubabarire ibicumuro byacu nk'uko natwe tubarira abaducumuyeho, ntudutererane mu bitwoshya, ahubwo dukize icyago. Mwamikazi wa Kibeho, Dusabire. ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, Amen. Urakoze Monseigneur, nagira ngo ariko mutwibwire. Monseigneur mutwibwire. Nitwa Musenyeri Pasteur Anaclet, nkaba ndi umunyamabanga wa Seyari. Tumva bihagije, nkaba nkorera ubutumwa muri paruwasi ya Musambira, diyoseze ya Kabgayi. Murakoze cyane, nagira ngo muvandimwe twibwire. Murakoze, nitwa Alegisi Ndamyumugabe, nkaba ndi umukozi wa Conference Episcopale, nama y'abepiskopi bo mu Rwanda, nkaba nkora nk'umunyamabanga uhoraho wa komisiyo y'abepiskopi Gatolika ishinzwe ubutumwa bw'abarayiki. Murakoze cyane, turi kumwe rero n'abaduhagarariye twese abariki mu Rwanda, abaduhagarariye muri komisiyo y'abepiskopi ishinzwe ubutumwa bw'abarayiki. Nagira ngo ngaruke mbaze ikibazo cya mbere, Musenyeri mutubwire insanganyamatsiko y'iki kiganiro ni iyihe? Bavandimwe murakoze cyane kumpa ijambo. Muzi yuko dusanzwe dukora umunsi w'abarayiki mu kwezi kwa Kamena, ariko uyu mwaka twahisemo kubera ibi bihe turimo tumazemo iminsi byaranzwe n'icyorezo cya COVID-19, abepiskopi bacu batugeneye komisiyo y'abarayiki yuko twazawizihiza itariki ya 8 Ugushyingo. Nkaba mbashimiye yuko mutwakiye muri iyi studio yanyu ya radio Patches. Uyu munsi rero tuzawizihiza ku cyumweru cya 32 gisanzwe mu byumweru bisanzwe by'umwaka wa liturujia. Ni umunsi mukuru ukomeye tuzazirikana ku butumwa bwacu nk'abarayiki dufite muri Kiliziya yacu. Muri uyu mwaka rero insanganyamatsiko iradushishikariza igira iti nimuhumure ninjye mwigira ubwoba. Ibyo tubisanga muri Matayo umutwe wa 14 umurongo wa 27. Kuri benshi rero ntabwo tugomba kugira ubwoba by'iki cyorezo cya COVID cyahubanganyijwe n'ukwemera kutari bake, ahubwo kuri uriya munsi tuzongere dusabe Nyagasani akidukize, twongere twitangirire Kiliziya yacu, tuyikorere nk'uko tubisanganywe, maze uriya munsi uzaba umunsi koko wo kwitagatifuza no kurushaho kunga ubumwe nk'abana b'Imana. Murakoze Monseigneur, nagira ngo mbashimire ariko nababaze Monseigneur, inshingano za Seyari ni izihe mu nzego zinyuranye, mu madiyoseze, mu maparuwasi, ndetse mutubwire uko izo nzego zose zikorana? Buriya rero dufite inshingano cyangwa navuga ubutumwa bwihariye iyi komisiyo y'abarayiki na apostolat des intellectuels. Ndababwira muri makeya iz'ingenzi no gushishikariza abarayiki kumenya Kiliziya, kwikunda ndetse no kwiyubaka. Tugahugura abarayiki cyane cyane ku byiciro
tubaha inyigisho z'ingenzi za kiliziya nka bibiliya, liturujia, amahame ya kiliziya. Twagiye tubona inyigisho z'abapadiri bagiye baduhugura kuri ayo mahame, amateka ya kiliziya, katikisimu n'izindi. Tugahuza ibikorwa by'inzego z'abarayiki. Muri izo nzego zose za kiliziya hari diyosezi zacu, paruwasi zacu, santari zacu, ndetse n'imiryango remezo. Tukita ndetse no ku miryango ya Kiyo Gatolika, amakoraniro y'abasenga n'andi mashyirahamwe y'abarayiki. Tukabahuza, tugakurikirana ibikorwa byabo no kubagira inama cyane cyane. Tukica no guhuza icyiciro cy'abarayiki b'impuguke. Ibyo biganiro byakunze kuba hariya Kabuga, bigacangwa n'abashishirizwa banyuranye. Twagiye dutumira abaturuka mu madiyosezi bafite uburyo badushishikariza kugira ngo twumve kurushaho ibyo kiliziya dusaba, ndetse bikamanuka tukajya no mu madiyosezi, byabere n'amahire tukajya mu maparuwasi. Muri make rero ngizo nshingano n'ubutumwa bwihariye bwa seyari nababwira muri make. Murakoze Monseigneur, nagira ngo wenda mukanya naza no kubabaza ibyagezweho, ariko bwana Alexis nagira ngo nkubaze wenda ni insanganyamatsiko y'uyu munsi n'uyu mwaka ku itariki ya 8 kwa 11 umunsi w'abarayiki, ariko nagira ngo nkubaze ibiteguwe muri iyi minsi mwabwira abarayiki badukurikiye. Murakoze. Mu by'ukuri nk'uko buri mwaka duhimbaza umunsi wo kuzirikana ubutumwa abarayiki bafite muri kiliziya y'u Rwanda, muri uyu mwaka rero umunsi w'abarayiki uba warabaye ku itariki ya 21 Kamena kubera icyorezo cya COVID-19. Ntiwashobora kuba abepiskopi bawimurira ku itariki ya 8 z'ukwa 11. Ubusanzwe umunsi mukuru w'abarayiki wajyaga utegurwa n'isengesho rya noveni rimara iminsi 9. Iyo noveni n'ubundi yarateguwe, ariko kubera icyorezo cya COVID-19 kitatwemerera ko imiryango remezo iterana, ntabwo iryo sengesho rizabera mu miryango remezo nk'uko bisanzwe, ariko mu ngo z'abakirisitu bashobora kurikora. Ariko ku buryo bwa rusange iryo sengesho rya noveni rizatambuka kuri Radio Maria Rwanda guhera ku wa gatanu ku itariki ya 30 z'uku kwezi kwa 10. Rizajya riba guhera isaa 6 nyuma y'indamutso ya marayika. Buri munsi tukaba hangaha dusaba abakristu kujya barikurikira iryo sengesho, kandi abakristu bazashobora no kurikurikirana buri munsi. Iryo sengesho ni ikintu cy'ingenzi cyane kuko rifasha abakristu kuzirikana umunsi ku wundi kuri bwa butumwa bafite muri kiliziya. Ndetse iryo sengesho ryagiye rigira n'imbuto zifatika mu bukristu, mu bikorwa rusange by'iyogezabutumwa rya barayiki. Ikindi navuga nuko ku itariki ya 8 nkuko bisanzwe ubutumwa bwateguwe na nyiricyubahiro Musenyeri Sereverian Nzakamwita, akaba ari nawe perezida wa komisiyo ishinzwe ubutumwa bw'abarayiki seyari. Buzatambuka muri za kiliziya zose zo mu Rwanda mu misa
ariko ku buryo navuga bwihariye nyiricyubahiro Musenyeri Perezida wa seyari azavugira misa yo guhimbaza uwo munsi kuri Pacis TV. Murakoze. Nagira ngo ariko utarasoza nagira ngo ubaze ituro ry'uwo munsi ryo ritegereje rite? Murakoze. Nkuko bisanzwe abepiskopi n'ubundi bemeje ko ituro ry'uwo munsi rizagenerwa komisiyo ishinzwe ubutumwa bw'abarayiki, n'ubundi niko bizagenda. Abakristu bamwe bari bafite akamenyero ko gukusanya iryo turo guhera mu gihe bari muri noveni, hari abafite ako kamenyero bakarikusanyiriza mu miryango remezo, ariko kuko idaterana ntabwo bizashoboka. Gusa tuvuga ko n'ubundi bitababuza kurikusanya, bakaba barishyikiriza umuyobozi w'umuryango remezo nawe akarigeza kuri paruwasi. Icyo ni kimwe. Ikindi cya kabiri, mu rwego rwo kwirinda icyorezo cya coronavirus, seyari ni ukuvuga komisiyo y'abepiskopi ishinzwe ubutumwa bw'abarayiki yafunguye konte kuri Momo Pay. Nagira ngo nyibabwire, ukanda akanyenyeri 182 akanyenyeri 8 akanyenyeri 1 akanyenyeri 29 61 55, hanyuma ugakurikiza amabwiriza. Nibagiye kubabwira ko nyuma iyo mibare hajyaho urwego. Barabimenyereye, ahubwo babisubiramo 29 61 55 urwego, ubundi ugakurikiza amabwiriza. Tuzakomeza no kubigeza ku bakristo. Musenyeri ngira ngo mabaze ibyagezweho mu rwego rwa seyari mu ibyo bikorwa byose bireba abarayiki, wenda munatubwire n'inzitizi mwagiye muhura nazo muri izo ngamba. Dufite ibikorwa bya seyari twagezeho. Cyambere dukoresha amahugurwa mu byiciro binyuranye by'abarayiki, tugategura abarayiki bahagarariye abandi mu rwego rw'igihugu. Ikindi, nkuko mugenzi wanjye amaze kwivuga, dutegura noveni mu rwego rw'igihugu. Ni nayo mpamvu twicara hamwe nk'abakuriye akanama k'abepiskopi ba kaburi diyosezi, duhurira ahantu muri diyosezi runaka, rimwe tukayikorera muri diyosezi ya Kabgayi, ubundi tukayikorera muri diyosezi ya Byumba, tugenda duhana kugira ngo dukwire muri ayo madiyosezi yose. Tugategura noveni, tugategura n'ibizavugirwamo, tugashaka indirimbo, tugashaka insanganyamatsiko ya buri munsi. Icyo ni igikorwa kidufata ingufu, ndetse tukabiha iminsi 2. Ubundi hari amakomisiyo y'inama y'abepiskopi n'imiryango ya Katolika, dukunze kuyahuza tukita ku matsinda y'abarayiki rero b'impuguke, aricyo nigeze kuvuga les intellectuels. Tugakurikirana no kwita ku miryango mishya ivuka, tukayikurikirana mu madiyosezi, tugahamagara ababakuriye tukabagira inama, nabo bakaduha ibyifuzo byabo. Noneho twarangiza kubumva, noneho tukabishyikiriza komite ya seyari iyobowe na nyiricyubahiro Musenyeri Serviane Nzakamwita, noneho nawe akabishyikiriza abepiskopi bacu. Tugategura ndetse n'ikiganiro gikubiyemo inyigisho z'ingenzi
za kiliziya zifashishwa kuri radiyo mariya. ubu noneho rero tugize n'amahirwe namwe mubishatse twajya tuza hano tukabaha icyo kiganiro. televiziyo ni yanyu ariko niyo barayikiniye kiliziya muri makeya n'ibyo bikorwa twagezeho mu butumwa dufite bwacu nk'abarayiki. musenyeri ariko nagira ngo mukomeze mutubwira inzitizi mwahuye nazo ndetse n'ingamba murabona ibikorwa byiza tuba dukora duhura n'inzitizi. haracyari abakristo murabizi kundusha nuko turi abasaseridoti ariko mwebwe mubabamo cyane cyane abizi ntabwo bari bumva kiliziya ko ari yabo. ni nayo mpamvu tubashimira ko iyi televiziyo mwashyizeho mu mujyi hagati izaza yunganira radiyo mariya igafasha abo bize kumva kiliziya icyo ari cyo. abarayiki rero burya ntibajijukiwe n'inyigisho z'ingenzi za kiliziya. bibiliya turayisoma tukaza mu misa tugakurikirana igitambo cy'ukaristiya ariko hariho abadasobanukirwa n'ibice bya misa, amahame ya kiliziya. abasaseridoti tukaminuza tukababwira wenda rimwe ndetse tukagerageza gucisha bugufi kugira ngo tubumvishe kuko ni nabyo byangombwa. ariko burya amahame twagombye kugira igihe cyo kubasobanurira cyari cy'amahame ya kiliziya, amateka yayo. ugasanga abenshi birukira andi madini, ibyaduka yabaye menshi muri iki gihe. izo nzitizi rero nazo duhura nazo. abarayiki rero ni twebwe twagombye gufata iya mbere kugira ngo tugarurire abavandimwe. aya madini kera ndabyuka ku gihe cyanjye nkiri muto twari dufite amatorero make, ariko ubu hadutse amadini menshi. umuntu arabyuka yari umukristu, yarabatijwe, yarakomejwe, yarakingiwe muri kiliziya, ukumva ngo yagiye gusengera kwa runaka. ibi rero ni nabyo butumwa bwacu nk'abarayiki kugira ngo izo nzitizi tuzivaneho bagaruke mu gikumbi cy'abana b'Imana babatijwemo. ubundi rero ingamba dufite, turateganya amahugurwa. nuko twahuye n'iki cyorezo cya COVID-19 twari twarateganyije amahugurwa ku byerekeye n'umuryango tubifashijwemo na komisiyo y'umuryango, ariko twebwe ariko dufasha iya mbere kugira ngo dutumire abahagarariye amadiyosezi twicare hamwe, kuko urugo rudasenga rurasenyuka. noneho dufashe bya bibazo biri mu miryango, tunganire abasaseridoti, tunganire kiliziya yacu n'abepiskopi bacu kugira ngo twubake ubukristo bwacu bugomba kutubyarira ubuvandimwe nyabwo. tugakorana n'andi makomisiyo. nk'ubu rwose turashimira kinyamateka yadusuye muri iki gihe dutegura uyu mwihariko kuri uyu munsi mukuru. tuzizihiza nawe umunsi mukuru kuko twagomba kuwiziriza muri Kamena, ariko ubu twawushyize mu Gushyingo. ariko kinyamateka yaraje yicarana natwe kugira ngo idufashe. nkaba mbashimira namwe ko mwaduhaye aka kanya ko kugira ngo dukangurire abakristu. abenshi bari bazi ko umunsi w'abarayiki bibonagamo, twarasezeranyaga, twarabatirizaga, abantu bakizihiza za yubile, bagasabana iminsi mikuru, abantu bakongera bakabana. none ubu rero Imana ishimirwe, ndetse dushimira n'abayobozi bacu b'igihugu baduhaye kongera umubare w'abakristu nk'igikorwa cyiza. tukaba rero twizera ko uyu munsi uzongera ukaba wa munsi mwiza wa cya cyiciro cy'abakristu, ndetse n'impuguke zigahura, ntibabiharire babandi baciye bugufi, ahubwo twese tukaba wa muryango w'abana b'Imana. izo ngamba rero tuzazikomeza. Imana nidufasha iki cyorezo cya COVID-19 kikagabanuka cyangwa kigashira burundu,
izo ngamba z'abarayiki tuzishyizeho umwete kandi turifuza yuko zizabyara imbuto nyinshi mu gihugu cyacu no muri kiliziya yacu y'u Rwanda. murakoze cyane Monseigneur, ndabashimiye, ariko cyane cyane muvuze ku kintu gikomeye cyane, uruhare rw'abarayiki muri kiliziya, uruhare rw'abanyabwenge, abo mwise les intellectuels, uruhare rwabo muri kiliziya, uruhare rwabo mu kumenya inyigisho za kiliziya, amahame ya kiliziya. uzi ikintu cyiza cyane nagira ngo mbaze Alex nk'umunyamabanga ubyitaho buri munsi, umunyamabanga uhoraho wa CEARI, nagira ngo mutubwire kuri icyo kibazo cyane cyane. Nanjye ntekereza ko ari ikibazo cyiza. Les intellectuels, abanyabwenge bakora mu nzego za leta, abakora mu nzego, abakristo bakora bari muri politiki, abakristo bari mu bucuruzi, abakristo bikorera, izihe ngamba mufite zigaragara zo kugira ngo mubegereze izo nyigisho za kiliziya, nabo biyumve mu ruhare rwo kugira ngo bagire icyo bakora muri kiliziya. Ariko natwe Patches TV dufite usanzwe twatanga, ni ukuvuga ko twakwakira ari komisiyo muri izo ngamba, tuzabafasha, ariko tunakire Monseigneur muraza nawe mu kubigarukaho, izo nyigisho zitegurwe ku buryo aba-intellectuels bibona muri izo nyigisho, cyangwa se uburyo baziyumvamo, ahubwo ndetse nabo bagira uruhare mu kugaragaza icyo bifuza muri izo nyigisho, nabo bagira uruhare muri izi nyigisho. Ariko nagira ngo mbaze umunyamabanga uhoraho Bwana Alex, tubwire ingamba mufite kugira ngo mwite kuri icyo cyiciro by'umwihariko cy'aba-intellectuels. murakoze. Nibyo koko icyiciro cy'aba-intellectuels cy'abarayiki bize usanga ari icyiciro kigoye, ariko si bose, uko muzabibona n'inaha muri Kigali hari abarayiki bize usanga rwose bitabira ibikorwa bya kiliziya, bitabira gahunda za kiliziya, ariko si bose. Haracyari benshi usanga bigira basimbibazwa, usanga mbese batitabira gahunda za kiliziya. Ingamba rero komisiyo ishinzwe ubutumwa bw'abarayiki ifite kuri icyo cyiciro, twatangiye kujya turema amatsinda yabo. Nabaha nk'urugero, ndumva nyakubahwa Musenyeri yigeze kubivugaho, nk'hariya muri paruwasi ya Kabuga mbere icyorezo cya COVID-19 haberaga ihuriro ry'icyo cyiciro cy'abarayiki b'impuguke, abarayiki bize, ndetse harimo n'abarayiki bari mu nzego z'ubuyobozi, bagahura bagahugurwa ku nyigisho za kiliziya, cyane cyane doctrine sociale de l'Église, bakanayunguranaho ibitekerezo. Hari abapadiri cyangwa se n'abasenyeri baminuje b'inzobere muri bene izo nyigisho babafashaga. Aho ni muri Kigali, ariko ntabwo ari Kigali gusa. Twasabye ko na buri diocese habaho iryo tsinda ry'abarayiki b'impuguke, noneho bahugurwa, ntibabyicarane nabo, bagahugura bagenzi babo. Niyo gahunda dufite, ndetse twashyize imbere nuko twakomwe mu gukora n'iki cyorezo, ariko n'ubundi tuzabikomeza. Ndetse no muri paruwase, mu maparuwase yacu usanga abarayiki bize barimo nk'abarezi, abenshi muri bo batitabira ibikorwa bya kiliziya. Ubu rero twahagurukiye abo bose kubashishikariza kumva ko kiliziya ari iyabo, ko bahamagarirwa kuyubaka. Hari amaparuwase amwe n'amwe yagiye abitangira ndetse yabigezeho, aho usanga za santarari, imiryango remezo bayoborwa n'abo barayiki bize. Mwumva rero ko turi mu nzira nziza, kandi icyo kintu tuzagishyiramo imbaraga, kuko iyo bari abantu bize, bari abantu bajijutse, bari abantu muri sosiyete bagaragara nk'abantu bakomeye, iyo bagiye mu kintu n'abandi barabakurikira. Ibyo rero rwose tubishyize ku mutima ko ari icyiciro twahagurukiye kwitaho. Murakoze. Nagira ngo ngarukiye kuri Monseigneur, nagira ngo
twanavuze abarayiki cyane ariko burya hari n'abakristo batarizi n'iryo jambo. Ubundi umurayiki ni iki? Umurayiki afite izihe nshingano? Umurayiki atandukaniye he n'umusaserdoti? Nagira ngo mubanze musobanurire abakristo banamenye n'inshingano zabo. Ikibazo cya kabiri Musenyeri muza gukomerezaho, ari ikibazo mugeze gukomozaho cy'abakristo kubera kutamenya inyigisho za kiliziya, bajya mu yandi matorero cyangwa mu yandi madini, kubera kutumva n'ibyo yari arimo, ariko burya batanumva n'ibyo yagiyemo. Nzi ko mufiteho ubumenyi, wenda muzanagaruka mu bindi biganiro, ariko mutubwire inama mwabagira, cyane cyane ko inyigisho za kiliziya gatolika ziba zuzuye, zifite ubumenyi bwose n'uburyo nyine abanyabwenge nyine bakomeza kuzigezwaho. Urakoze. Ndifashisha bwa mbere kugira ngo nsobanure iyi komisiyo mu magambo ahinnye mu gifaransa, asobanura iyi komisiyo episcopale pour l'apostolat de laïque. Tugenekereje mu kinyarwanda bishatse kuvuga komisiyo y'abepiskopi ishinzwe ubutumwa bw'abarayiki. Ni imwe rero muri komisiyo y'inama y'abepiskopi mu Rwanda. Nubwo buri komisiyo igiye ifite inshingano, ariko zidahuriza ku mugozi umwe, ni ukwamamaza inkuru nziza ya Yezu Kristo mu Banyarwanda. Bw'umwihariko rero iyi seya rikaba ifite ibikorwa byinshi igenda ihuriraho n'andi makomisiyo. Iri jambo rero risobanura inama nkuru ya kiliziya yabereye Vatikani ubwa kabiri. Yasobanuraga uburyo burambuye abarayiki abari bo n'ubutumwa bwabo. Abarayiki ni abantu babatijwe bose, icyo kintu tujye tugifata. Bagize imbaga y'Imana, ariko bacari mu nzego z'ubusaserdoti nyobozi cyangwa se mu miryango y'abiyeguriye Imana yemewe na kiliziya. Ubutumwa rero bw'abarayiki njyewe navuga ko ari ubuhe: ni ukuhabwa amasakaramentu, abatisimu, ugukomezwa. Abakristo b'abarayiki bagahamagarirwa noneho kuba abahamya b'inkuru nziza ya Yezu Kristo aho bari hose, mu mvugo no mu ngiro. Bakarebwa ho n'inshingano zo kwamamaza inkuru nziza. Ntabwo ari twebwe abasaserdoti gusa tugomba kwamamaza inkuru nziza, namwe mufite uruhare rukomeye cyane cyane mufasha abasaserdoti n'abayeguye Imana igihe badahari, badashobora no kugera ndetse no mu miryango cyangwa aho mubarizwa mu mirimo Imana yabashinze. Umurayiki rero nongere mbigarukeho, ni umukristo kandi akaba n'umuturage w'isi, akagomba gutanga urugero rwiza aho ari hose. Example, mu kinyarwanda baravuga ngo kora ndebe iruta vuga numve. Wigeze kumbaza ikindi kibazo cyerekeye yuko abantu bacana bakajya muri ariya mazi. Muzi ko twaciye mu bihe bikomeye muri iki gihugu cyacu. Hari abantu abenshi bagiye bahutazwa n'utuntu tumwe na tumwe. Umubiri n'umubiri, akavuga ati hariya habaye ikintu, reka mpungira aha, wenda niho nzabona ingufu zo kugaruka. Ariko sibyo. Ndabyibuka dutangira kwegera, nk'uko mugenzi wanjye yabivuze, les intellectuels, twajyaga dutumira abadepite, abayobozi mu nzego nkuru za leta. Hari irebero muri Centre Christus, nyakwigendera nyakubahwa Musenyeri Mubirigi agihari, akaduha akanya tukagira umwiherero, tugasangira ibibazo birebana n'igihugu cyacu, birebana na kiliziya yacu,
ngeyeho nagize n'amahirwe yo kuyobora sinode ya Kabgayi kandi yagize imbuto nyinshi, niho havuyemo za universite nka Iseka n'ibindi byinshi. Dufata ingamba nka muri diyoseze ya Nyundo, bafashe umugambi ngo Kristo bugomba kutubyarira ubuvandimwe nyabwo. Abantu bari baragiye, bari barataye kiliziya, barongera baragaruka babumwe. Kandi dufite imbuto kubera iyi komisiyo y'abarayiki, nibo basigaranye amasantrale, nibo basigaranye amaparuwasi, ibintu bitari byaje mu buryo. Ariko kubera ko abantu tugira ibintu bidukurura, nabo bakajya muri ayo matorero. Ariko ubu hari amaparuwasi menshi nzi, abakristo boruganiza za retraite, boruganiza za recollection, mwiherero, amakorali sinayavuze ari yaratugarurira abakristo. Ibi byo kuririmba, hari abasore mu rubyiruko, commission de jeunes turakorana cyane, ikadufasha kugira ngo abo bacanye bagaruke, cyane cyane urubyiruko nirwo ruhurura. Ubu rero dufite amahirwe yuko ibintu bigiye gusubira mu buryo, nuko iki cyorezo cya COVID-19, ariko ndakubwiza ukuri, abantu bafite inyota barasenga, urabona bashyizeho umwete, kandi ibyo byose abarayiki ndangize nibo bafasha abasaseridoti kurangiza ubutumwa bwabo. Wakimuhana akazi imvura ihise, bakagura ibikoresho bya kiliziya, bagatunga abasaseridoti, tubivuge, n'ibindi bikorwa bikomeye. Abarayiki, inzego za conseil financier, conseil paroissial, ni inzego abasaseridoti twifashisha kugira ngo tuyobore kandi dufatanye n'abarayiki ubutumwa twahawe n'umwepiskopi muri diyoseze runaka. Ibyo byose rero tubifashwamo n'abarayiki. Ikintu cyaba nko muri iki gihe cya COVID, ukabona abarayiki bishyize hamwe. Natanga urugero rwose, Ambabarire Alex, bakagenda bakajya mu bakristo bati abapadiri bacu nk'ubu muri iki gihe cya COVID batunzwe n'iki, bagakusanya utwo iyo mfashanyo bagaha abapadiri, tukaba tugeze kuri uyu munsi. Muri makeya rero, ntabwo twagombye kureka abana bacu bagenda, ahubwo nubwo bwose twigisha ijambo ry'Imana akaba ari rya twese, ahubwo nabo tujye duhura, dusenge, dukorere ibimenyetso bigaragara, duhugure, cyane cyane guhugura abakristo. Abasaseridoti dufata igihe cyacu, twegera abakristo mu miryango remezo, twegera abakristo mu masantarale, tubabaze ibibazo bahura nabyo, tubigishe kugira ngo kiliziya yacu yubakwe, natwe twese aribo barabayiki, aribo basaseridoti, aribo biyeguriye Imana. Musenyeri ndabashimiye uburyo mubisobanuye neza, kandi koko umunsi w'abarayiki ni twebwe twese, ni natwe benshi nyine birumvikana. Turashima rero ko inama y'abepiskopi yatugeneye komisiyo yita ku butumwa bw'abarayiki by'umwihariko ikabikurikirana, kandi koko turashima abarayiki ko bagira uruhare runini muri kiliziya. Benshi baritanga mu makorali nk'uko mubivuze, mu nzego za paruwasi, mu nama za paruwasi, mu nyubako za kiliziya, gufasha abapadiri. Turabashimira, ariko haracyari intambwe nanone kuko twifuza ko abarayiki bagira ubumenyi buhagije mu nyigisho za kiliziya kugira ngo bagire uruhare muri kiliziya nyine. Nagira ngo mbaze Alex, mbere ko dusoza iki kiganiro, niba hari ubutumwa bwihariye icyo yaba yibagiwe se yabwira abarayiki baduteze amatwi anatureba. Murakoze. Icyo nasaba abarayiki baduteze amatwi ni ugukomeza kumva ko kiliziya ari iyabo. Kiliziya ni umubyeyi wacu twese, niyo mpamvu duhamagarirwa kuyubaka aho idukeneye hose. Hari ugutanga ituro rya kiliziya, ibyo duhora tubishishikariza abakristu, rya rindi ritangwa buri mwaka 10%.
ariko hari no gutanga inkunga zitandukanye zigenewe kiliziya. Ndatekereza nko muri ibi bihe bya COVID-19 ukuntu kiliziya za paruwasi zacu zasabwe ubushobozi budasanzwe kugira ngo zishobore kurwanya iki cyorezo. Ni ukuvuga rero ko abakristu basabwaga kandi n'ubu baracyasabwa kubigiramo uruhare rugaragara, bakegera abasaserdoti babo kugira ngo bafatanye muri ibyo bikorwa byose, kuko byose bigamije kwamamaza inkuru nziza ya Yezu Kristo. Mu gusoza nkaba nshimira cyane ukuntu abarayiki bitabira uyu munsi wabo, ndetse ngashima ukuntu bakusanya ituro, inkunga yagenewe komisiyo yabo. N'ubu ngubu nubwo turi mu gihe cya COVID-19, nabwo nkaba mbasaba gukusanya iyo nkunga mu rugero bishoboka, kuko iriya nkunga mutanga niyo ifasha komisiyo kurangiza ziriya nshingano zose yahawe n'abepiskopi, zirimo cyane cyane guhugura abakristu, abarayiki bo mu byiciro binyuranye. Musenyeri Pasiteri yararimo atanga ingero. Mu bo duhugura harimo cyane cyane twibanda ku bayobozi, ni ukuvuga abahagarariye abandi, baba ari abayobozi b'imiryango ya Gisiyo Gatolika cyangwa amakoraniro y'abasenga, cyangwa se hari n'andi matsinda anyuranye y'abarayiki. Abo bose turabahugura kugira ngo nabo bahindukire bahugura abandi. Cyane cyane rero tukibanda mu kubashishikariza kumenya kiliziya, bamenya amateka yayo, bamenya amategeko yayo, bamenya amahame ya kiliziya, bamenya izo nyigisho z'ingenzi za kiliziya nka doctrine sociale de l'Église. Tuyibanzeho cyane muri iki gihe. Amahugurwa rero navuga ko ariyo anatwara amafaranga menshi, ariko ni ngombwa kugira ngo abakristu b'abarayiki basobanukirwe ni bya kiliziya, bayimenye koko kandi bayikunde, bityo bihatire no kuyubaka. Nkaba rero mbararikira no kuzakurikirana rya sengesho rya noveni rizajya ritambuka kuri Radio Maria Rwanda saa 6 nyuma y'indamutso ya marayika. Ubundi nkaba mbifuriza kuzagira umunsi mwiza w'abarayiki, umunsi udufasha kuzirikana kurushaho ubutumwa dufite muri kiliziya. Murakoze Bwana Alexis. Nagira ngo Monseigneur, wenda niba hari ubutumwa bwihariye mwaba mufite. Ubutumwa mugenzi wanjye amaze kuvuga, ariko nakongeraho yuko uriya munsi nuko twazakora uko dushoboye tukitabira igitambo cy'Ukaristiya, ndetse tugasabira igihugu cyacu, tugasabira kiliziya yacu, tugasabira imiryango yacu, tugasaba no kugira ngo tuzarangize neza n'uyu mwaka wa 2020. Nubwo ishyikirozo cya COVID-19 gihumure, turi kumwe n'Imana, ko kugira ubwoba. Imana iradukunda kandi idufatiye icyuburyo. Muri make nicyo nakwifuriza buri muntu wese, umunsi mwiza w'abarayiki, umunsi mwiza ndetse wa Noheli, ndetse nifuriza n'abakristo muri rusange umwaka mushya muhire wa 2020. Murakoze Monseigneur. Rero tugiye gusoza ikiganiro cyacu. Twari kumwe n'abahagarariye komisiyo y'ubutumwa ishinzwe ubutumwa bw'abarayiki, komisiyo y'abepiskopi ishinzwe ubutumwa bw'abarayiki. Turabashimiye ku nyigisho no ku kiganiro cyiza batugiriye, ariko nagira ngo nibutse abarayiki ko uburyo bwo gufasha ituro ry'uwo munsi
bazakoreshe momo uko bisanzwe, imibare ibanza irazwi, akanyenyeri 182 akanyenyeri 8 akanyenyeri 1 akanyenyeri noneho 29 niyo kode 29 61 55 kandi nkomeza kwibututegurira ikindi nuko ku itariki ya 8 hari misa teganijwe hano muri Paroisse Regina Pacis izaba ku masaha ya 5 ndakeka 5 izayorwa na nyiricyubahiro Musenyeri Seriliani Nzakamwita umushumba wa Diyosezi ya Byumba, akaba na perezida w'akanama k'abepiskopi gashinzwe ubutumwa bw'abariki mu Rwanda. Murakoze Monseigneur, nagira ngo rero dusoze Monseigneur mudusabire umugisha dusoze ikiganiro cyacu. Twisunga umubyeyi Bikira Mariya kugira ngo tumuture imirimo myiza tumaze gukora, kandi tumuture iyi televiziyo Pacis yakuramutsa Mariya ubuzima n'Imana ushakure bose umugisha na Yesu Mwana byarasingizwa Mariya mutagatifu umubyeyi w'Imana adusabira twabanyabyaha mu gihe tuzapfira. Mwamikazi wakiweho dusabire. Imana ishobora byose duhe umugisha kandi tutagatifuze ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amen. Murakoze cyane.